ishimwe cyane turabasuhuje mwese ubu n'umwami wacu Yesu Kristo bane namwe mwese ishimwe cyane ntange mbasuhuza mwatwereka ko turi hamwe okay ndabona hari abadusubije ko turi hamwe Imana ishimwe ubwo n'abandi nizi nta gushidikanya yuko muri kutwumva amena Patrice tubahaye ikaze murakoze cyane kuva ejo saa kumi n'ebyiri tuza nimugoroba isabato isoza twinjiye ku nsanganyamatsiko ibyanditswe byari byavuze ko ariyo izamira izindi Yesu Kristo gukiranuka kwacu ubu rero turifuza twarebye ingingo zitandukanye twifashishije igitabo cy'umuvugabutumwa witwa Wagona aho yagarutse ku gitabo cy'Abagalatiya uretse ko ingingo ya Yesu Kristo gukiranuka kwacu n'ubundi itangira mu itangiriro kugira ngo byahishuwe rero uyu mwanya tubahaye ikaze muratuganiriza iki uyu munsi murakoze abadukurikiye aho muri mwese natwe tubahaye ikaze kandi turashimiye Imana ko mu masaha yose arangiye yabanye natwe abagize umugisha wo gukurikira ibyigisho intego n'umugambi ni bimwe ni agakiza k'umunyabyaha rero tugiye gusoza n'ubundi ndagira ngo tuganire ku kwizera n'imirimo kwizera n'imirimo isano yabyo ni iyihe aho niho tuba turi amen murabona yuko kwizera n'imirimo niyo nsanganyamatsiko tugiye kuganiraho dusoza umuvandimwe Rushenyi agiye kuyidufashamo ariko mbere yuko n'ubundi twinjira Patrice ndumva mbere yuko twinjira mu cyigisho twabanza tukaguha umwanya ku bw'ishimwe rihari ku bw'icyo Imana yakoze muri ibi byigisho ku ruhande rwanjye kandi nzi ko atari njyenyine njye ndashima Imana kuko ubutumwa bwiza ntabwo abantu babwumvaga bumaze imyaka irenga ijana uretse ko bwasohoka mu bitabo ariko ku ruhimbi mu materaniro y'abantu batabwegera rimwe na rimwe ndetse hakabaho no gutekereza ko hari abatabwemera ariko n'uwuvuga ko abwemera yajya kubwiriza ukumva si ukavuga nubwo umubare ukiri muto nibura abantu batangiye kumva ko aricyo cyigisho Yesu yahaye itorero rye mu gihe cya nyuma abakunzi b'agakiza bose bagomba kumva ko iki cyigisho cyo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera Kristo gukiranuka kwacu ari wo mutima w'ubutumwa bwa Yesu kandi icyiciro cy'ubuzima ni ukuboko ariko dufite abantu batagira akaboko bariho ariko ninde waba adafite umutima akaba none ubutumwa bwiza ni umutima w'ubutumwa bwa Yesu kutabugira rero ni ugusha intego nubwo umuntu yaba agaragara nk'aho afite ibindi byigisho byiza ariko adafite iyo ntego ni ugutsinda ni ukuvuga ngo umuntu udafite umutima ntari ntariho nubwo yaba afite ukuboko afite amaguru ubwo babyumvire mu tutari imigani umuntu ashobora kuba afite temperance afite isabato afite kuririmba abwiriza nk'atwe nk'uku afite ubuhanuzi ariko mu gihe cyose nta gutsindishirizwa aracyafite ikibazo bya mwuka n'ikibazo rero njye ndashima Imana kandi ndanasaba cyane ngo n'abandi bavuga butumwa bamenye ko bidatinze icyigisho bishobora kuzamushirana kabiri hari igihe abantu barengera bakajya mu bindi bagahora bihana bihana ikirere uzi kuvuga ibintu kubera amarangamutima ugasanga ntibibaye ariko ubutumwa bwiza nakubeshya kubaho niyo mpamvu Pawulo avuga ngo niba unkoze isoni ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa ubwo rero ubutumwa budakoze umuntu isoni kandi bukaba ari imimerere y'umutima bugaha ibyiringiro utari ubifite nawe ukwiye kujya ku ruhande njye ndashima Imana ko hari bagenzi banjye batangiye kumva ko ari ryo hamwe ndetse byanashyizweho nyuma no mu mahame y'abadivasi umunsi wa karindwi byagiye ryirengagizwa kenshi ubwo rero dushime Imana kandi bakomere ariko tunareka n'abandi ngo baze dufatanye kubwiriza ubutumwa bushyira ibyiringiro mu munyabyaha ikindi ngira ngo nisabire
n'ingaruka zabwo none Yego. ingaruka zabwo ni ubumwe ubumwe kandi burakenewe. Yesu yavuze ati nimukundana nibwo bose bazabamenyera ko muri abigishwa banjye, ntabwo aretse ngo nimubwirize oya, ni nimukundana. Urwo rukundo rwa kivandimwe rwaje mu mutima rugomba kubanza rukagaragara no kuri ba babwirizabutumwa. Aho rero ntabwo muri Yesu Kristo harimo ibice oya, abahuriye muri we bose buri gihe basoza ba nyuma. Ubwo rero abavugabutumwa tubwirize ubutumwa tumenye ko hari abadukurikiye, ariko nanone tubikureho tubereke uwatambwe uhereye ku kurema kw'isi niwe ukiza umunyabyaha. Twebwe turabo kubwiriza gusa, ariko ntabwo dukwiye kwitambika hagati y'umunyabyaha n'Imana yamucunguye. Ababwiriza rero bagenzi bacu nibumve ko ari inshingano kutagongana, kuko ibyo tubwiriza ntabwo bigongana. Yesu Kristo ntabwo yigeze agongana na data wa twese, ntabwo abigishwa ba mbere bigeze bagira icyo kibazo, abahanuzi ntabwo Elisa yigeze agira ikibazo kuri Eliya, ntabwo Daniyeli yagize ikibazo kuri Yeremiya. Abo kubera iki abantu bagirana ibibazo? Ni ikibazo ubwo kiba cyihishemo kijyanye no kudasobanukirwa n'umugambi w'ubutumwa bwiza. Kuvuga ngo mu magambo magufi, natwe abavugabutumwa, niba koko ubwo butumwa bwo gutsindishirizwa tubwakiriye, umusaruro wabwo uzaba ubumwe hagati yabo. Turabanza tukabugirana n'Imana. Iyo umuntu amaze kugirana ubumwe n'Imana n'undi akagirana ubumwe n'Imana, abahuriye muri iyo Mana ntabwo bagirana ikibazo. Nabo hagati yabo bose. Wenda reka tubanze turebe mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya 24 umurongo wa 47 na 47. Luka 24, 47. Abadukurikiye turaza kubasaba muri iki gice gisoza gukoresha Bibiliya zanyu, tukamaza umwanya munini duporojeta uburyo hari igihe abantu nanone bibagirwa Bibiliya zabo ko bazifite. Reka dusaba abantu badukurikiye baze gukoresha Bibiliya, Bazibumbure, bazibumbure, bazigize hafi yabo. zivuge. Yego. Luka 24, 47, twasoma. Haranditse ngo, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye, bahereye kuri Yerusalemu. Komeza nunguwo. 48, nimwe bagabo b'ibyo. Komeza. 49, kandi dore ngiye kubohereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Rero ngiri isomo Yesu yahaye abigishwa ngo bajyane kwihana no No kubabarira kubabarirwa ibyaha. ibyaha. Ntabwo ari ukwihana gusa ngo umuntu yihane asigara ari hariya yarihanye, ariko ihame ryo kubabarirwa ritasohoye muri kwihana no kubabarirwa ibyaha bigomba kugendana. Icya kabiri, ingaruka yayo ni mu bagabo b'ibyo, nimwe mubanza guhinduka, nimwe bagabo b'ibyo. Ko guhinduka bishoboka, ko kubabarirwa bishoboka, ko ibyo Imana yavuze ku bwoko bwayo ibisohoza, nimwe bagabo b'ibyo. Nibabona uko mwari muri n'uko muri babone hari itandukaniro, kandi kizabikora ni mwuka wera, n'urugendo rwa mwuka wera. Icyo gihe yabwiraga abigishwa ngo bagume mu murwa, ariko Yohana 15 ni ukuguma mu ijambo ry'Imana. Sinzi nimba hari ikindi wabwira abadukurikiye, ariko isomo riratwereka ko ubu butumwa bwiza ari bwo Yesu yahaye abigishwa be ngo babushyire amahanga yose. Ikindi kintu gitangaje ni uko yababwiye amaze kuzuka, byerekana ko nibarababwiye ati nibwo butumwa mugomba kujyana, ubuhanuzi bwari bwarasohoye. Ntabwo ari uko twanga ubuhanuzi, abantu babyumve neza, ubuhanuzi bwari bwarasohoye, ariko Yesu yarababwiye ati nimushyire abantu ubutumwa bwo kugenza bwo kujyana. Yego. Rero abadukurikiye bari hirya no hino, nzi ko bafite umunezero mu mutima ushingiye ku cyo bamaze iminsi biga. Noneho ndagira ngo tuganire kuri insanganyamatsiko rero, kwizera n'imirimo. Ubundi abantu wenda babyumve cyangwa se batinde kubyumva, ariko imirimo ntabwo ari icyigisho wakwigisha abantu. Imirimo irizana. Adamu amaze gucumura yigishijwe n'andi kudoda imyenda, nawe abimwigishije umuntu apfa kuba ari umunyabyaha. Imirimo ihita yizana, ntabwo yari yarigeze abona aho badoda, ariko yarebye amaze kubona yambaye ubusa ahita uwo mwanya ihame ryo gutangira gukora bivuka. Ararema, arambara, araberwa,
yambika umugore we baraberwa babyigishijwe nande Ntawe. cya kabiri ese ni mu kiganiro Yesu yagiranye na Mariya uriya wari wafashwe asambana igera amaze kumubabarira ninde wamwigishije ngo ugende ugura amavuta uzuye amusige uzazinduke ku wa mbere w'isaba tujye kumureba ko Yesu atabyigishije yabivanye ni ikikubwira ko imirimo ni ihame abantu babishaka batabishaka ubyigisha utabyigisha ni ihame ryizana riri muri kamere y'umuntu gukora niyo wahaguruka ukigisha ukabuza abantu gukora ntabwo wagukundira cyane ko gukora birimo n'ikintu kijyanye no gushimwa n'abantu kandi ibyo ni kamere y'umunyabyaha rero Adamu nimba yarahise ajya kurema imyenda akambara icyo ni kikubwira ngo ubwo nawe mwigishije imirimo iriza ntawigisha undi mirimo nawe uba uri mu kuvunika icya kabiri Zakayo Yesu amaze kumubwira ngo uyu munsi agakiza karara gatashye muri iyi nzu nawe ubaye umwe mu bana ba Aburahamu Yesu afata ijambo nawe uri muhaye ati abantu nambuye ndabariha bakene mbasubize abasoma igice cya 19 ntabwo ibyo Yesu yabimwigishije umuntu akwiye kubanza akabaho yamara kubaho noneho tukareba ko adakora ariko uzi kugira ngo usabe umuntu icyo adafite uramusaba imbaraga nazo nanabikora ariko nakizere ko azabikora igihe biramba ntabwo biramba azanasoza ari umuntu warakariye ababimwigishije aranabigucyurira kubera ko ubu hari abantu basigaye bicuza impamvu ki batanze amaturo abagutse bicuza igihe bataye mu nsengero cyangwa igihe bataye basenga bikerekana ko icyo gihe basengaga cyangwa bakoraga ibyo ntabwo hari ikindi kibazo ariko ku muntu wabanje kuba nk'uko ubivuga ntabwo akucuza igihe yasenze ntabwo yafashije abantu akucuza igihe afite indi mirimo yakoze bibiliya iravuga ngo twakubonye ryari ushonje turakugaburira wari muri barabikoze barabikoze ariko ntabwo bari babizi mu gihe indi raporo yaje ivuga ngo twakoze ibi n'ibi twahanuraga mu izina ryawe twirukanye simbaza ariko bose barakoze iri bivuga ngo umunyabyaha arakora umukiranutsi agakora ariko ibyo umukiranutsi ntabwo bigira igihe kandi umukiranutsi ntabwo ntabwo abikora nk'ikintu yishingikirijeho kuko Yesu yarabashimye arababwira ati nari nshonje murangaburira ariko bo ntabwo bamubwiye bati koko twaragaburiye ahubwo arababwira ati twabikoze ryari yego barabyibagiwe si agakiza kabo agakiza bari bazaho gashingiye iyo mirimo rero ni ingenzi ariko si cyo cyihutirwa ntabwo ari cyo cyihutirwa icyihutirwa ni uko umuntu abaho yamara kubaho noneho atakora tukareba ikibazo afite yabayeho reka rero tujye mu itangiriro igice cya 22 turahera ku murongo wa mbere itangiriro 22 umurongo wa mbere haratubwira urugendo Aburahamu sekuru w'abizera yakoze igihe Imana yari imaze kumuhamagara no kumubwira ikimushakaho itangiriro 22 umurongo wa mbere abadukurikiye turabasaba ngo mubumbure bibiliya zanyu urageza ku murongo wa 8 ndabivuganye itangiriro 22 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 8 reka dusome haranditse ngo Imana igerageza Aburahamu imutegeka kuyitambira Isaka haranditse ngo hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu iramuhamagara iti Aburahamu aritaba ati karame iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka ujye mu gihugu cy'i Moriya umutambireyo ku musozi ndi bukubwire abe igitambo cyoswa murongo wa gatatu Aburahamu azinduka karekare ashyira amatandiko ku ndogobe ye ajyana n'abagaragu be babiri na Isaka umwana we yasa inkwi zo kosa igitambo arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye ku munsi wa gatatu Aburahamu arambura amaso yitegereza aho hantu hari kure Aburahamu abwira abo bagaragu be ati musigarane hano indogobe njye n'uyu muhungu tujye hirya hariya dusenge tubagarukire Aburahamu yenda za nkwi zo kosa igitambo azikorera Isaka umuhungu we ajyana n'umuriro n'umushyo bombi barajyana Isaka ahamagara se Aburahamu ati data
aramwitaba ati ndakwitaba mwana wanjye. Aramubaza ati dore umuriro n'inkwi ngibi, ariko umwana w'intama uri he w'igitambo cyo koswa? Mirongo munani. Aburahamu aramusubiza ati mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo koswa. Nuko bombi barajyana. Nimba ari urugendo rwakomereye Aburahamu igice cya 15 kitangiye umurongo wa 6, hanyuma nabwo yaramuhamagaye ati sohoka urarame ubare inyenyeri. Aburahamu ntiyirirwa anagerageza, Imana yamubwiye ati urubyaro rwawe nikura ruzangana. Bibiliya iratubwira ngo ni uko yizera Uwiteka, Uwiteka yamuhanyuze no gukiranuka. Nyamara uru rugendo rwo Imana yahamagaye Aburahamu yarananiwe. Abantu bajya bogeza umunaniro, sibyo. Igihe ufite imbaraga si kenshi Imana iguhamagara, kenshi gusaba kuba imbere yayo unani irebe koko ufite imbaraga cyangwa nibyo wigira. Ese mu by'ubuzima bindi iyo unaniwe hari aho ufite inyungu nabwo wabyihure? Abantu baba bafite imbaraga rero zo gukora, ahubwo bazigenza buhoro. Aburahamu iramuhamagara, haguruka ugende. Hano batubwiye ko rwari urugendo rw'iminsi itatu, ni kure cyane. Urwo rugendo ubwarwo uba Aburahamu atangiye akazi, ubatangiye imirimo, arazinduka kare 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 kare, ategura ibintu, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, ajyana n'abagaragu be babiri na Isaka umwana we, yasinywe. Urumva imirimo? Iyo ni imirimo, iyo ni imirimo. Yasinywe, ntabwo yashije nkeya zo kosa igitambo. Arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye ku munsi wa gatatu. Urwo ni urugendo rurerure, ariko rwari rufitanye isano n'iminsi itatu Yesu azamara mu gitugu, kuko yatangiye umurimo wo guhanura. Nubwo yari atarumva icyerekezo cyangwa icyo bizamarira abuzukuru be natwe turimo, ku munsi wa gatatu Aburahamu arambura amaso yitegereza aho hantu hari kure. Aburahamu abwira abo bagaragu be ati musigare hano indogobe, musigarane n'indogobe n'uyu muhungu, tujye hirya hariya dusenge turabagarukaho. Urumva imirimo ariko ni myinshi cyane Aburahamu yayikoze. Aburahamu yenda za nkwi zo kosa tambo azikorera Isaka umuhungu, atangije imirimo, ajyana n'umuriro n'umushyo, bombi barajyana. Urwo rugendo n'iyo mirimo rero Aburahamu agiye kubazwa ikibazo, ntabwo akibazwa n'Imana, kibazwa n'umuntu atangiye gushyiraho imirimo atarumva mukuru ibyo aribyo. Ikibazo kirabazanye. Aburahamu kandi agomba kugisubiza. Zirahari, umuriro urahari, icyuma kirahari. Umva rwose, ntabwo yigeze aryama mu nzira yihanganiye umunaniro, yagenza atitaye ngo burije, atitaye ngo ni ryari kuzuba, yagenze ikintu cyo kugenda nta kibazo afite. Igihe abandi bahagerera nawe nicyo yahagereye hatitawe ngo ni mukuru, ariko agiye kubazwa ikibazo, Aburahamu aragisubizanya n'abuzukuru be. Ubwo ndavuga twebwe n'abadukurikiye, kandi kirabazwa na Isaka. Isaka ahamagara se Aburahamu ati data, amwitaba ati ndakwitaba mwana wawe. Aramubaza ati dore umuriro n'inkwi ngiyi, ariko umwana w'intama uri he nk'igitambo cyo koswa? Dore rero aho abantu baguye baguye kwa Aburahamu, imirimo yarakozwe, ikidahari igitambo. Urugendo rw'iminsi ingana gutya, abantu bamaze igihe masengesho, ntabwo abantu bazarimbuka kubera amateraniro make, ntabwo abantu bazarimbuka kubera ko ibitabo byabuze. Birahari, impeshyi yose mu Bayuda ari iminsi mikuru, abantu batagira ngo wenda nibongera amateraniro guhinduka kuzabaho.
reba urugendo rw'iminsi itatu, reba amasengesho yakoze kandi ntabwo Aburahamu yagendaga adasenga n'ibicano yubaka ariko adafite igitambo. igitambo, ko ari cyo cyihutirwa. Urabona ngo umwana aba ari cyo amubaza ati ibindi byose uko byiteguwe twarabwiyirije, twagize amateraniro turara ijoro. Ubuze ko ari umuntu ushobora kuba yayiziritseho akaba atarava imbere y'amateraniro, Cyane kandi umubiri urananirwa, ariko yamaramaje ati nishaka ni rwo gutya masaha 28 ariko ikibazo igitambo kirahari, kirahari. Ngiki ikibazo Isaka abajije Isi. kandi ikibazo Patrice tukigarutseho no mu mateka bise binyibutsa igihe Yesu mbere yuko atambwa n'ubundi umwami yari aje abaza abantu ati uyu Kristo yabanye na mu gihe kirekire ndamugira. Na Yesu yakomezaga yibaza ati ese aba bantu maranye nabo imyaka itatu abigishwa be njye baranze, yabazaga Petero ati kuri mwe ndinde. Nibyo uvuga rero, nibyo umuntu ashobora kumara igihe kingana gutya ariko atafitanye isano na Kristo. Tukiri aho rero, ntabwo nimba turi abuzukuru ba Aburahamu izi mvune ntizizabura, kuko uwo twitirira yaravunitse ariko avunika nta gitambo. Abantu benshi barimo barakoresha imbaraga zose zishoboka ngo barebe ko bakwemerwa n'Imana. None Aburahamu agiye gusubiza ati umva rero mwana wanjye, koko ikibazo ubajije kirakomeye, ariko Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo koswa. Nuko bombi baragenda bati ubwo nimba kiboneke Mana dufashe kiboneke, nikitaboneka ari kuri twabigenza, ariko turaguma tugende urugendo rungana gutya rutagira umwana w'intama w'Imana ukoraho ibyaha by'abari mu isi. Mariya na Yozefu bagenze iminsi ingahe bajya kumushaka bamubuze ariko batanarikiraho. Rero Aburahamu nk'umuntu wari warizeye Imana ndetse akaba rwo gukiranuka, kuko buriya hari abantu bavuga bati Yesu ni urugero rwacu. Njye singenda gutyo, buri muntu wese afite ukuntu aba yumva ibintu. Abaye rero urugero rwacu, twazajya mu butayu, twazabwiriza iminsi 40, twazajya gupfukama Getsemani, kuko utageze aho yageze ari urugero rwawe byakugora. Ahubwo Yeremiya we aravuga ngo azitwa Uwiteka gukiranuka kwacu. Ntabwo azitwa urugero rwacu ngo ubwo twazabambwa nk'uko yabambwe bakadutera imisumari, nubwo kubambwa ari ukundi kuntu biba bizagenda. Rero icyubazweho ntabwo kiba cyari cyane, Aburahamu abarwaho gukiranuka. Kandi ikigiye gukurikiraho noneho, ese kwa kwizera yagize akabarwaho gukiranuka, koko Imana ifite gahunda yo kugira ngo atambe umwana we, niko amahanga y'abapagani bakikije yabigenzaga. Ariko biriya tubwiye ngo Uwiteka agerageza, ntabwo yari gahunda yo kugira ngo Isaka atambwe. Oya, ahubwo Aburahamu uvuga ngo arashaje, uvuga ngo arananiwe, ibyo musaba yabikora, ko yabazwa gukiranuka ubuzima bwe bukagira moteri nzima, ibindi byamunaniwe. Aha uru rugendo yagize amaze kurusohoza uko byagenze, Bibiliya nitubwira ngo arubaka igicaniro si imirimo Cyane yewe Isaka arabohwa, bazi umva arategura ibintu byose aracyavunika, arangije araterura arambikaho, afata inkota ararambura, na rwose imirimo na nta kibazo Aburahamu Imana iteke cyangwa ngaho nta munyabyaha upfira undi, hari uwitanze. Kandi agakiza ntabwo ari ishyirahamwe, ntabwo ari ibintu abantu bakundaniramo. Abantu bafite ukuntu bajya bakundana bakarema Philadelphia, urukundo rwa kivandimwe, bakagira ngo n'agakiza bazabikundaniramo, bikorerwe mu itsinda, bashyiraho amahame y'ubugingo bwabo. Oya, agakiza ni ak'Imana twe turahabwa, ni umuremyi twe turi ikiremwa, ni ifite kudapfa twe turapfa. Ahubwo ubuntu bw'Imana Bibiliya nibivuga neza muri Tito 2:11 buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse. Ubwo rero ako gakiza k'Imana tujye twumva ko ari akayo, ntituzana agapfa, urapfa ibintu bitari ibyawe, ni ak'Imana. Ubwo ari ak'Imana yakoze icyo twagombaga
twari dukeneye nubwo tutari tubizi gutsindishirizwa n'ikirenga ni umurimo w'Imana ushyira icyubahiro cy'umuntu hasi ukamukorera ibyo atabasha kwikorera gakenerwa ryari kwizera gukenerwa ryari gukenerwa igihe abantu bananiwe bagifite imbaraga nabwo Imana iza kuki Aburahamu sogokuru yabonye umwana ashaje Sara yaratanze ubuhamya yuko bitagishoboka habaye hariho ubuvuzi bwari bukomeye bwari guhamya ko yarangije gucura nawe yari abizi nk'umuntu wikontrola ariko Imana nibwo yaje iza gusohoza ibyo yavuze kugira ngo ako gakiza icyo Imana ikoze kitazivanga n'ubuto bwa Aburahamu na Sara Isaka bakabivuga ngo ni uwandi n'ubu wabaza ikibazo abadukurikiye ngo Isaka ni uwandi ugatungura abantu wajya kuri ukabona basubije ibintu bitandukanye bamwe bati ni uw'Imana abandi bati ni uw'Aburahamu ubwo birabagoye rero kugira ngo bazumve inkomoko yabo ariko Imana yo yabikoze bananiwe bitagishoboka niho Imana izana agakiza abantu bagomba kubanza bakananirwa bakabyumva neza ko bananiwe hahandi no gusenga uyishyiraho umusozo ngo nkurikije igihe nasenga nkurikije amatara nagiye igitabo cyose nakiguze naraye amajoro mva mana ndananiwe ngenda rikije ni bwiza ariko abantu bakirwana n'ibyo bakora ngo bibakundire ntabwo wabibabuze Aburahamu yarabishoboye Adamu arabishobora bandi barabishobora natangiye mvuga ngo imirimo ntabwo yigishwa oya biri mu maraso y'umuntu gukora aho rero niho turimo kwibaza ngo kugira ngo Aburahamu kurugenda rungane gutya ariko adafite igitambo kandi aricyo gikenewe nicyo cyari gikenewe kandi umwana yari abizi nawe aramubwiye ati data ko igitambo kidahari ibindi byose turimo bimaze iki mwana magambo muri cyo mubazaga reka tujye muri Mariko cyangwa se reka duhere muri Yakobo kugira ngo tuze kusanga bagabanya igihe Yakobo Yakobo igice cyaho cya kabiri umurongo wa 21 Yakobo igice cya kabiri mirongo 21 urageza ku murongo wa 24 Yakobo igice cya kabiri mirongo 21 kugeza 24 haranditse ngo mbese sogokuruza Aburahamu ntiyatsindishijwe n'imirimo ubwo yatangaga Isaka umwana we ngo atambwe ku gicaniro ni ikibazo ni ikibazo komeze hasi komeze ubonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye kandi ko kwizera kwe kwatunganijwe rwose n'imirimo ye 23 nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhwanirizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana aho rero uyu murongo wo muri Yakobo no mu rwandiko Paul yandikiye itorero ry'i Roma igice cya 4 tugiye kwasoma naho iyi mirongo yizwe imyaka 8 abapastoro abakorerabushake baricara bayinaniranwa yego ukibaza niyo ivuguruzanya cyangwa hari hari ubumenyi buke ku mvugo ya Bibiliya twibwe ko Petero yabwiye abasomyi b'inzariko za Pawulo ati muramenye ziri ku rwego rw'uhe ntabwo ari buri wese wazijya mu ko yishakiye yakwizanira kurimbuka gutegutse burya hari icyo yarabwiye abantu igice cya 4 cy'urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Roma umurongo wa mbere aratubwira ngo niba ari uko biri twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri iyaba Aburahamu yaratsindishijwe n'imirimo aba afite icyo yira ariko si imbere y'Imana nubwo umuntu yagira abana baruta aba Yakobo bakubwira ngo gira ujya gutamba yakugora mu gihe Aburahamu we yari afite umwe none Aburahamu wirasi twavuga iki yadushyira hasi ariko biratubwiye ngo ni imbere y'abantu ntabwo ari imbere y'Imana kuko imbere y'Imana ntawe yatambye yari yateguye igitambo kandi kiriya gitambo yahawe ntabwo yakiguze oya nta n'umuntu wakimutije yari atuwe afite ari umworozi
ntiyibuka kugitwara kuko yari yabwiye gutwara Isaka. Agezeyo asanga nticyafashwe n'abajura, ahubwo cyafatiwe mu mahwa. Amahwa atafashe amaguru, yafashe mu mutwe. Bibyo byari ikamba Yesu yagomba kuzambara kubwo umunyabyaha. Atangira kumenya neza. Yesu arimo yigisha Abayuda mu gice cya munani cya Yohana, yabwiye ati ariko Aburahamu yifuje kureba umunsi wanjye arinezere. Iyo mvugo y'agakiza rero Abayuda bati wafata ushaka yaturamabuye tukamutera, afite ikibazo. Aburahamu n'imyaka amaze yarapfuye, none uyu w'ejo bundi ngo yaramubonye. Naho imvugo y'Imana nyine isumba ibyacu. Aho twari turi nihe rero, igitambo cyatambwe ku gihe cya Aburahamu na mbaraga nini na bushake na bumwe bwabonetsemo ngo Aburahamu akibone, ni Imana yari yagiteguye. ariko nanone Aburahamu mu myaka ikuze aravuga ati ariko umwana wanjye umbajije ikibazo gikomeye, ariko Imana iri bushake igitambo yarakibonye koko. None hano Pawulo agarutse kuri sokuru Aburahamu. Yakobo yavuze ngo mubonye ko Aburahamu yatsindishijwe n'imirimo atari ukwizera gusa. Hana uwitwa Pawulo we ati ntiyatsindishijwe n'imirimo ahubwo yatsindishijwe no kwizera ko yibiba imirimo afite icyo yira ku bantu gusa, ku bantu gusa atari ku Mana. Yego, ese Yakobo ni utari usobanukiwe n'ubutumwa bwiza? Oya, yari abuzi rwose. Icyo yashaka kuvuga ni ikigaragaza cya kindi twavuze ngo uwabaye muzima ntabwo yigishwa gukwa, birizana. Kuko itangira rya Aburahamu igice cya 12 cy'itangira Imana iramuhamagara, yamuhamagaye niyo yaje no kumubwira ngo sohoka ubare inyenyeri. Niyirwa abikora Bibiliya tubwira ngo yizere Uwiteka, Uwiteka imuhanyiza no gukiranuka. Barakomeza baragenda, Aburahamu ntiyareka imirimo, ashaka undi mugore ukiri mutoya ngo arebe ko ibyo Imana yavuze yabigiramo uruhare. Yewe biranamuhira, Imana itari ko sohoka navuze. Icyo ni ikibazo cyawe, ntabwo rero navuze. Niyo ushaka kubikora iyo ubyarana na Sara kwarewe na umugore w'isezerano. Aburahamu biramuyobera ariko ntiyareka gukora kugeza igihe noneho Imana ishaka guhindura izina rye ikoresha urugendo tubonye mu gice cya 22. Ariko tukiri aha Patrice, nkibukije amagambo nanjye nkunda. Uriyamu niwe mukigisha watubwiye ati ngira amagambo nkunda. Akenshi iyo ndi kwigisha abajya tujya dufatanya amateraniro bazi ko nyagarukaho kenshi, ntangira amagambo rwose nkunda, umuntu witwa Dawidi. Kuri iki kintu cy'imirimo ubona kuko tukomoka kuri Aburahamu, tuvuga tubwo abantu bumve ko tukomoye kuri Aburahamu n'uburi kitugendamo. Dawidi reba, Imana imubwira iti wakoze icyaha umwana wawe azapfa, kandi uwo mwana azapfa kugira ngo ubeho. Umwana utarakoze icyaha. Abantu tujya dukunda gusangira ijambo ry'Imana bazi ko iri somo rigarukaho kenshi. Uri kuvuga ikintu cy'imirimo, Dawidi Imana yabimwibwiriye azi neza yuko uwo mwana azapfa abizi. Ariko reba imirimo, nawe yaragiye arasenga yiyiriza ubusa iminsi irindwi, yambara ibigunira, yanga kurya, ariko inginga Imana ati wambabariye uwo mwana akabaho. Nitubihuza n'iyi mirimo rero turi kuvuga, koko natwe turahanyanyaza, turashaka kugira ngo twereke Imana yuko hari uruhare tubigire mu gakiza kacu. Kandi Imana nibyo yavuze muri Yesaya, azitwa gukiranuka kw'abantu. Nta muntu ifitemo gukiranuka. Kandi twese bisoza tubonye yuko koko ari ubuntu bw'Imana, kuko ari Aburahamu byasoje abonye ko ntari bwikize, Imana itamutabara. Uko Imana yamutabaye muri ziriya ntama, reba Dawidi ukuntu Imana yarapfuye amaze gupfa, abagaragu be bashobora babona agiye kurya, babona ntarize, ahubwo aribaza bati none se ko aribwo umwana apfuye icyo aribwo ugiye kurya. Rero nk'uko muri kubivuga koko dukeneye kumva neza iyo sano iri hagati yo kwizera n'imirimo. Imirimo ntize ari nk'ibiri budukize. Muri Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 6 umurongo wa 29. Yesu urimo kugirana ikiganiro n'abo mu gihe cye. 6:29 Yohana 6:29 aranditse ngo
abakurikiye turabasaba kujya mu muri ibyanditswe byera guhera ku mirongo makumyabiri n'umunani niho hari butwinjize ku mirongo ya makumyabiri n'icyenda. Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya gatandatu umurongo wa makumyabiri n'umunani yanditse ngo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana arabasubiza ati umurimo w'Imana bamusabye imirimo ariko abasubiza umurimo w'Imana nguyu ni uko mwizere uwo yatumye Kwizera no kubona imirimo ni umurimo nabyo biranga. Icyo bashakaga akibabwiye baragikoze, oya ntabwo bagikoze. ubwo bahasamuvaho barigendera Nusoma neza iki cyigisho cya gatandatu Yesu akigisha, yageze ubwo ababwira ati rega umuntu utari burye umubiri wanjye ngo anywe amaraso yanjye nta bugingo afite. Abayuda birabananira kubyumva, abigishwa be birabananira, bafata icyemezo bati iri jambo rirakomeye, nta muntu waryihanganira, turigende tukuveho rwose bagenda. Ndetse na Yesu ababazwa n'uko bagiye arababaza ati namwe muragiye? Petero buryo wahamagawe abafite umugabane w'ubugingo watangiye kumvikana muri bo ati mva twakuvaho tukajya he ko ari we ufite amagambo y'ubugingo. No kwizera rero nabyo bije mu murimo ariko w'Imana. Hari imirimo bamusabye bati turashaka gukora imirimo ya myinshi y'Imana, ukaduha umutsima ntituzongere gusonza. Ahubwo ati umurimo w'Imana ni umwe. Buriya rero dukwiye kubisobanukirwa ko agakiza twabivuzeho ntabwo ari ibintu abantu bakundaniraho ngo babyumvikaneho noneho babihe umurongo ngenderwaho bazajya bakora. Oya, ubutumwa bwiza ni iki? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo wo Bibiliya yatwereka ngo yabwiye abantu bo mu gihe cya umwana n'aba bato muzaba mu batuye by'ukuri. Abwira Abayuda bamwemeye nimuguma mu ijambo ryanjye mukaba bigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri, ukuri niko kuzaba batuye. Aho rero niho dushaka kugira ngo twumve neza mu gitabo cy'imigani ya Kristo ku paji ya 30 baratubwira ngo abayobozi bakomeye muri iki gihe bashimira cyane abari by'imbuto z'ukuri mu myaka magana ishize, nyamara se muri iki gihe ni hariho benshi badindiza uko kuri bakanga ko gukura ngo gusagambe nk'uko byari biri mu bihe bya kera. Ubutumwa bw'ukuri bukwiranye n'iki gihe tugezemo ntibuboneka mu nzego nkuru z'idini, ahubwo bwamamazwa n'abagabo n'abagore baciye bugufi batize cyane ariko bakaba bizera ijambo ry'Imana. Noneho aya magambo agashimisha abantu, yamara gushimisha abantu ku ipaji ya 80 hano batweretse ko hejuru ubutumwa butazahaboneka, ariko se ku rupapuro rwa 80 baratubwira ngo iki uhereye icyiciro cya cyenda cyitwa ukuri gukomeye kwirengagijwe haranditsemo ihame ryo gutsindishirizwa nko kwizera ryirengagijwe na benshi mu bavuga ko bizera utabwa Marika wa gatatu. Ubwo urumva ari abayobozi bo mu nzego z'idini zo hejuru oya reka da abantu bose babwize nabo ubwabo barabwirengagije ariko babuhora iki? Ni umwanzi, ni umwanzi gusa nicyo twavuga. Hepfo haratubwira ngo iki mu bantu ijana nta n'umwe hari abajya basobanura iri somo nabi ryamera bati ni umwe ku ijana ahubwo n'uwo ntawe uhari mu bantu ijana bari hamwe ntabwo harimo umuntu umwe ntawe urimo. Wumva ukuri kwa Bibiliya kuri iyi ngingo yo gutsindishirizwa bwo kwizera ubwo ni igihombo. Yesu yabwiye Nikodemu ati kuri umwigisha kuhora imbere y'abantu niba utababwira ibyo kubyara ubwa kabiri abo bantu bari mu gihombo, ariko si buravunwa ni kugira ngo abantu babyumve neza. Ubu kuri Zoom ndi kubona hakurikiye abantu 25, kuri YouTube harimo hafi 200. Ubona ko niba nta n'umwe ubwo kuba ari kuri Zoom bumve reba ukuntu abantu barayijoro yego ubwo ibyanditswe biravuze ati nta n'umwe usobanukiwe no kuri ujyanye n'iyi ngingo, kandi ngo iyi ngingo ni ingenzi cyane rero yacu na none n'iy'iteka ryose. Abantu rero bakavuga bati mu nzego zo hejuru niho butari, noneho abizera ubutumwa bwa Marika batatu bo batubwiye ngo iki? Nabo barabyirengagije kandi bateranya ari ijana nta n'umwe nta n'umwe urimo uri kubusobanura.
ubwo abantu bakwiye kumva ikibazo igihumbi dufite hano rero turi mu kubyumva neza icyo ni cyo kibazo abantu bakwiriye kwicarira icya kabiri ni uko iri hame ryakuweho amaso n'abantu benshi niryo ryonyine niyo nzira yonyine rukumbi ijuru ryaciye ngo abantu tubone ubugingo buhoraho igitabo ivugabutumwa. cy'ivugabutumwa ni paje 151 umusaraba ni urufatiro rw'ikibwirizwa cyose igitambo cya Kristo cyabaye impongano y'icyaha niko kuri gukomeye ukundi kose gushingiyeho kugira ngo humvikane neza kandi kunyura imitima y'abantu ukuri kose ko mu ijambo ry'Imana uhere mu itangiriro ukageza mu byahishuwe kugomba kwigwa mu mucyo umurika uva ku musaraba w'i Karuvani mbashyize imbere ikimenyetso kinini kandi gikomeye cy'imbabazi no kugirwa mushya agakiza no gucungurwa icyo kimenyetso ni umwana w'Imana ubambwe ku musaraba umusaraba niwo ugomba kuba urufatiro rw'ikibwirizwa cyose abagabura bacu babwiriza mu gihe cya Ellen G. White abantu banyuraga aha ngaha babwiriza ubuhanuzi bagonaye nabo bakaca aha ngaha babwiriza gutsindirwa n'umwuka wo kwizera buri wese akavuga ko ari ubutumwa bwa marayika batatu abantu bati ko duheze mu rungabangabo mu by'ukuri ubutumwa bwa marayika batatu ni ubuhe ko ababwiriza ubuhanuzi babwita bwo ababwiriza gutsindirwa bakabwita bwo turabigenza gute yabasubije mu iki ku ipaji ya 151 ivugabutumwa bisubira hasi n'ubutumwa Kristo no gukiranuka kwe ni mutyo Kristo gukiranuka kwe abisanganya amatsiko yacu y'ingenzi n'ubuzima bwo kwizera kwacu n'ubutumwa bwa Marayika wa gatatu abantu benshi banyandikiye bambaza niba ubutumwa gutsindishwa n'ubuntu kubwo kwizera ari ubutumwa bwa Marayika wa gatatu ndabasubiza ni ubutumwa bwa Marayika batatu kandi nyakuri ubwo si ibisubizo n'igihari iyo rero abantu bagiye hirya y'iri hame nibwumva ngo barataka rero abadukurikiye reka noneho twinjire gato mu Kristo mu mfashanyigisho y'igitabo cy'umugenzi uwabaza abantu bakunda buriya ni igitabo abantu bakunda cyane ndetse n'inyandiko zitubwira yuko kizayobora abantu kigakiza rwose bazakomeza no kugikunda ni umugenzi nyine ariko uwabaza abantu ngo mu rugendo mu Kristo yagize ahamugoye kurenza ahandi ni igisubizo na abantu batanga byinshi ariko uburyo urugendo rwamugoye rwose ni mu Isayo gahinda gasaze uzi ko mu Kristo yabwirije umudugudu w'aho atuye atarira reka burya n'indogobe yaravuze n'inzoka yaravuze abantu bashobora kuvuga batarahinduka ariko Yesu yavuze ngo ni mwe bagabo b'iyi mbere yuko nsaba abantu guhinduka ni njye bukwiye kubanza gukorera mu gitabo cy'umugenzi rero mu Isayo gahinda gasaze ari kumwe n'umuntu yabwirije akemera kujyana na we nyamugirya nino bagezemo Imana ishaka gutangiza umurimo w'ubuntu mu mutima nyamugirya nino abwira abaza mu Kristo ati mfasha umbwire tugeze he asubiza ati nagisimaze ngaho abantu bari ntabwo abantu bahazi kandi barashaka kugenda Isayo nta kitakoze izikuka yewe nyamugirya nino aravuga ati icyama nkabona asohotse ahantu ndahindu cya misiri iwacu nimba amakuba atangiye ubu bizagenda gute imbere. abarakiye mukristo ati naguma ngerageze agerageje kuvamo nabwo atabawe na mutabazi ahita akatira iyo ku musozi ubwo ni ku mategeko ajya no mu mirimo ba ngeso nziza bamwigisha amategeko ngo bamuhe inama y'ukuntu yakira Ari byamutandukanye n'ubuzima. nicyo cyabaye kugira ngo rero abantu tubyumve neza ndagira ngo mbaze mbasabe mbere yuko abantu bazuka bakwiye kubanza bagapfa batarapfa ibyo kuzuka biba byitonde kuko Yesu muri Yohana 10:25 na 26 igisubizo yagitanze ni njye kuzuka n'ubugingo unyizera nubwo yaba arapfuye azaba agomba kubanza kubaho gupfa kandi Imana yabwiye Adamu iti no gupfa uzapfa nubwo bya mugenzi wanjye Bwanakweli yakivuzeho neza ntabwo byabaye uwo mwanya ariko kuki namubwiriza n'ubu yewe n'abanditsi b'ibitabo aho nashoboye kugira nsoma ntawe urasobanura ko hari ikindi cya Adamu yakoze
nuko Satani yamuretse bari bakina bake abadayimoni bose ari bo bashinzwe yari yanatakaje n'ubudahangarwa bwo gukiranuka, ariko kuki nta kindi cyayakoze? Yarapfuye. Gupfa rero birakenewe ngo abantu bazuke. Icya kabiri, abantu babyumve neza, wari wajya gusaba umuntu imbabazi ukarangiza umwaka utarajyayo, atari itike yabuze ngo ugereyo, atari uko yimutse, atari uko urwaye, ushakisha inzira ngo uzamugereho bikakunanira, ukongera ukabisengera, ukagarukira mu nzira, wumva gupfa. Abantu bakwiye kubanza bagapfa. Uwo byababaje ntabwo yongera gukora icyaha. Abantu rero barashaka ubutumwa bwiza gusa, bagashaka kwibera muri uwo munyenga. Turashima Imana, mbega iri somo ryasobanutse. Aya risobanuka abantu babanje kugenda nk'uko Yesu yagenze. Zakayo ati ndasubiza iby'abandi kandi n'abakene, kuko narabakenesheje, sinyibuka umubare, ndaho nshoboye, uwuzi ibiko wese akagira ndamuha, uwo nari buhe, ntabwo igihe cyose maze, ibyo natwaye sinabibuka, mwihanga. Turi kumvikana? None rero ni igitegetso cy'abantu, ntabwo ari ya migani bibiri iciraho iteka. Ni umuntu wari uvuye mu mirimo ye, agira ahantu bagize ibyago, ariko gushyingura byarangiye, amagambo yose yabivuga yarangiye, ahuza n'uko bari muha abantu, aricara baramuha, amarangamutima araza ati ntabwo nagenda navuze, ati nawe nabitwaye, ati ibi biri biragakora. Ntabwo yari azi icyabaye, yabifatiye hejuru. Ntabwo ubutumwa bwiza rero ari amarangamutima. Tugabanya amarangamutima y'amateraniro y'iminsi y'amasaha 28 ngo abantu bagire ngo ubwo byakoretse mu mutima. Oya, bifite inzira binyuramo. Pawulo ati ni murora agahinda ko mu buryo bw'Imana ko gatera kwihana kuticuza. Umurimo wa Mwuka Wera ni ugutsinda bisi. Nubabaza abantu atabisi ni bande? Ariko Yesu yarabasobanuye, yaravuze ngo bisi ni babanga, muzamenye ko nijye babanje kwanga. Abaroma bashatse gukiza Yesu, abagira iki bavuye mu mahanga baje kumureba? Abanyamahanga bazanye amaturo akiri umwana, ariko abayuda bati nutamubamba abisi ni abo ngabo, ni abo ngabo. Abisi ni babanga rero, nawe ushobora kuba uri uw'isi rero, umwuka neza azatsinda abisi, kubera ko kamere y'umunyabyaha ntabwo yemera icyaha. Hakeneye ubushobozi buyirusha imbaraga bukawutsinda umutima. Umutima watsinzwe rero urapfa, gusenga birawunanira, baguha ikibwiriza uti ndahera, utinya kujya aho abandi bari kukubona ari wowe munyabyaha kurenza abandi. Pawulo ati muri bo ndi uw'imbere. Umubwiriza wakwemera kuvuga nka Pawulo ni nde? Cyemwe mbonye ishyano, ni nde wanyuze umubiri n'uru rupfu? Dawidi yikoreye amaboko, muzamusoma ngo ni indirimbo y'abazamuka. Ntabwo yari agiye mu materaniro, yari arimo arira, arijwe n'ubunyacyaha bwe. Uyu mutima uraryama n'usinzire, urambara n'uberwe, ibyo kurya biryoshye ntabwo biburyohera. Bagomba gupfa, yamara gupfa agakenera kwizera gukiza, kwa kwizera gukiza. Hari illustration, hari icyitegererezo kijya kimfasha. Ndashaka gushimangira icyo kintu mu bivugwa, cy'uko urugendo rwa Gikristo rutajyana no gupfa, ntabwo rutajyana no kuvuka. Iyo umuntu apfuye, tubizi muri kamere, reka wenda dukoresha umuco wacu w'inaha mu Rwanda cyangwa n'ahandi, aho duhuje umuco. Iyo umuntu apfuye, nibwo yambikwa ikanzu y'umweru. Nta muntu ndabona bashyinguye bamwambitse igitambaro cy'umutuku cyangwa cy'ubururu, ni gake. Ubanza nta naho. Abenshi ubona bamutwikiriza ikanzu y'umweru. Kandi iyo kanzu tuzi ko ubwo tubizane mu mvugo yacu ya Bibiliya ni ugukiranuka kwa Kristo. Kugira ngo Kristo yambike gukiranuka kwe, umuntu ni uko agomba kubanza agapfa. Yego, tujye ku musaraba. Umusirikare waje agasanga Yesu yapfuye, amujomba igicumu akabona yapfuye, nibwo yahamije ati burya koko uyu yari umwana w'Imana. Gupfa kwacu nibyo bizahamiriza n'abatizeraga yuko noneho turi abana b'iki b'Imana, kandi ko Imana ishoboka. Ikintu rero muri kuvugana ubwo abantu babyumve neza, yuko iyo dupfuye nibwo butumwa ryaguka, iyo dupfuye nibwo n'abatizeraga bizera. Adamu ikibabi gihunguka akihana kandi ntacyayongeye, urupfu agasimba agakandagira atakashakaga yihana, bisoza imyaka yaramye ntacyayongeye.
icyo gupfa rero ku buryo mu baro mu gice cya gatandatu umurongo wa gatandatu kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha karindwi kuko uwapfuye abatsindishijwe ibyaha wumva icyo ari cyo gipfa oya hari abantu bajya baririmba ngo yarabambwe ndabambuwe usibyo abagalatiya kabiri umurongo wa makumyabiri pahulo we ntabwo yemera ko yabambuwe ahubwo yavuga ngo nabambanywe nyamara ntabwo tumubona yagiye ku musaraba w'abaroma oya ariko yari iryo hame ry'urupfu rwa yesu ryumvikanye muri we noneho nawe ajya yakumva uburyo icyaha cye gikwiriye kugenda kikinjira mu maraso ye kikamubabaza akamenya ko urupfu rwa yesu atari urw'abanyoro ubu umuntu wese ushaka kugira abantu yataka cyangwa se yikoma avuga abayuda bayuda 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 kugeza ubu satani ajirisha abantu akabumvisha ko yesu yazize abayuda oya ibyo nanone ni ubumenyi buke ku butumwa bwiza bibiliya itubwira ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti urupfu rwa yesu rwabaye igisubizo cy'umunyabyaha ntabwo inama y'agakizateranye yiga ku kibazo cy'abayuda ni ikibazo cy'umunyabyaha icyaha rero ntabwo kijya gipfa ahubwo ubugingo bwamaze gusobanukirwa na karuvari nibwo bupfa nawe icyaha gihora ari kizima ngaho mbwira rero igihe icyaha kije kigasanga wapfuye uyu munsi niho gikorera kuko cyabuze aho gikorera ejo kizagaruka kuko kidapfa kigaruke gisange ntabwo uri muzima nanone kigende wumva icyo pawulo avuga ati ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko abantu babanze bapfe amarangamutima byose ubutumwa bwiza bugira aho buhera mu mutima bukagira aho busoza abaroma gatanu umurongo wa mbere ngo ni ukuri ubwo twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku mana kubw'umwami wacu yesu kirisito iyo mpano y'agakiza abaroma umunani noneho abari muri kirisito yesu nateka bazacirwaho cyane ibyo muri adamu urupfu tudapfa ni urw'iteka ryose kuko igisubizo imana gitanga ariko muri kirisito turababara abiseri ibaze guhora ushora akana k'intama kataramara umwaka ugenda utambugaruka ntabwo iyo babiha agaciro ntabwo banezerwaga ariko igitambo kizima utigeze kumenya icyaha imana imuhinduye icyaha ku bwacu none umuntu yangiza ngo udashima imana ngo ibintu byasobanutse byasobanutse gute utarabirangije icyaha kiravuka mu bwonko ntabwo ari ibyaha oya ni icyaha icyaha rero ntabwo ari ibikorwa ni imiterere yanjye y'ubunyacyaha gusa nk'umura kwa damu niyo ngora nicyo yisabwa ngo uhere mu bwonko bw'ikintu ukagira mu mutwe n'ahazima dukwiye kubyumvira ku murongo muzima igihe yesu yavuze ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose azenda ku byanjye bibaye ibya yesu ni ukubaho kwe gupfa kwe no kuzuka kwe iyo bigeze ku rupfu rero muzajya mureba yafashe yishyuye ya wa mwongereza kinyine ya filime iyo abantu bageze ku musaraba aterwa imisumari abagore bararira bakababara cyane abadakomeye ntibahareba ariko iyo irangiye batashye neza bigumaho ngaho abagore baririye yesu bati rwose twari tukuzaniye amazi ngo uyanywe kandi turagusengera nimwirire n'abana banyu abona ntabwo ari ukwizera ni amarangamutima asanzwe tuvane amarangamutima mu butumwa bwiza ntabwo ari ishyirahamwe ntabwo ari ikintu duhurira ngo tucyubake ubutumwa bwiza pahuro ati ni bunoze isoko guhindura umutima kandi umutima wahindutse ntabwo biba ibanga icyaha kiraneshaka ntabwo haneshaka ibyaha kuko abagikora ibyaha bo n'ubundi baracyafite ikibazo ubu ikibazo cy'icyaha nicyo gikomeye yohana ati nihagira ukora icyaha ntabwo handitse ngo nihagira ukora ibyaha oya nihagira ukora icyaha dufite umurengezi kuri data wa twese kuko tucyambaye ya kadere yacumuye kwa damu ibyaha bikaba bidapfa ni inshingano yabyo kudukabakaba no kudukura ngo twongere ducumure turi ku isi yacumuye ariko yesu ati mube maso hahirwa amaso kugira ngo arinde imyenda ye uko gukiranuka kuratujyana ukatugeza mu gituro aho mu gituro rero yesu ntabwo yari ahari ngo yumve ibyo ku isi yari yashizemo umwuka rwose ariko isaha yo kuzuka mbere y'uko ajya mu gituro kwizera ko azazuka yarabye ndetse aravuga ati umwana w'umurage utabwa amaboko y'abagome atambwe ariko ku munsi wa gatatu azuke abatumva ibyo byigisho
baramucyaha bati ibyo bintu ntukagumye kubivuga rwose turashaka kuzakoraho. Nyamara we yavugaga yuko urupfu rwe ari byo byiringiro gusa by'umunyabyaha nabo barimo. Kandi abantu bumva ibi bintu, umunyabyaha utarumva uburemere bw'icyaha mu maraso ngo arebe ikaruvari cyo icyaha cyakoze, niyo mpamvu gucira abantu imanza, kubona abandi bagiye kurimbuka bariya sinababwiza abanza ubutumwa, burya ni ikikubwira ngo nawe ntabwo ari ikaruvari. Uwari uri ikaruvari we yabonye abamwataniye ati Mana ubabarire, kuko uwamaze kugirirwa imbabazi azigirira abana. Ntabwo dukwiye kubwiriza nka Yona ngo abantu bapfe twitabarimbuke, ahubwo umunyabyaha akwiye kubanza akisanisha n'uwo abwiriza akumva yuko ari umunyabyaha mugenzi we. Sinzi nimba aricyo wakongeraho tukerekera no ku misozo. Birumvikana tukagana ku misozo, kuko nk'uko mubivuga ubutumwa bwiza si amarangamutima. Nari nacyo yarabyanditse ejo twanabikomojeho, yavuze ko ari imibereho, ubwo atari amarangamutima akaba imibereho. Rero abantu bumve yuko ibi twize muri aya masaha 28 abavugabutumwa batandukanye babikomojeho bose, ntabwo ari amarangamutima, si ibintu by'amajyejuru, ahubwo ni ibintu umuntu aviva, ni imibereho tubaho. Nubwo umuntu atavuga, ahubwo Kristo nagaragarira muri twe, ibyo bwiriza bizanaba bike burya, kuko imibereho izagenda ibwiriza. Ndagira ngo dusenga bajya muri Tito igice cya gatatu umurongo wa kane n'uwa gatanu. Nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera. Mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohani igice cya gatanu ubuhere ku murongo wa munani, uriya muntu wari amaze imyaka 30 irenga arwaye adafite wamujugunya mu mazi, dore ko abantu bajugunya abandi mu mazi y'agakiza nabo bagwiriye. Yesu aramwegera, ubundi urashaka buke urabyumva ubishaka, agira ngo azamure umutima we agaragaze icyifuzo. Ndabishaka se ngo njugunywe munani? Ngira ukiro twagikoze mu minsi ishize. Noneho Yesu noneho nta kindi yakoze, yaramubwiye ati rero ubwo mvu ubishaka ukabona ababajwe n'imyaka umaze ubabaye, byuka wikorere uburiri bwawe bwanjye. Ntabwo yambwiye ngo mfate akaboko maguru niko rwose umuntu yagakoze. Ntabwo yamubwiye ati none se wowe urambwira ngo mpaguruke kandi nurebe ukomeze? Oya oya, Pawulo yaravuze mu Roma 10:17 ngo dore twize guheshwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Ijambo rya Yesu rero ryinjiye mu maraso, mu misokoro, ku bwonko bw'uriya murwayi, abona itandukano ry'amazi yari ahanze amaso n'umuhagaze imbere, maze impinduka zitangira kugaragara muri we. Niyabaza ngo ni ikimenyetso kiri bubishoboze? Ahubwo arabyizeye. Kwizera n'imirimo ntiwabitandukanya. Nubwo abantu bashaka kuvuga ngo twakwizera gusa, ariko igitabo cyo kugana Yesu kiravuga ngo hari ubuyobe bubiri. Ubuyobe bwa mbere ni abashaka gukizwa n'imirimo, ubuyobe bwa kabiri ngo ni abashaka gukizwa no kwizera gusa. Ibyo by'imirimo ngo ni ukudusubiza mu bubata, ngo ni ukongera kutubata, ngo ubwo se ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Kwiga nabyo ni imirimo, gusenga ni imirimo, kwizera twabonye ari umurimo, kwitanga ni umurimo, ivugabutumwa rikeneye imitungo, ugomba kubikora. Nawe wagejejweho ubutumwa hari abitanze, nawe ugomba kugira icyo ukora ngo abandi babumenye. Ntabwo bishoboka. Ubu ngubu nawe abafite ikibazo byose bari mu buyobe. Bakwiye guhuza rero kwizera n'imirimo. Uwarahaguruka abikoze gusa ngo yumvire iryo jambo birakunda. Nyine magambo iyo yizera gusa yari kuvuga ati ndabyizeye ariko akaguma akaryama, akwisaba ati niba ubyizeye haguruka, kandi ikimenyetso cy'uko abyizeye yarahagurutse. Uriya mugaba mukuru w'ingabo za Siriya, urugendo yakoze ava mu Isiraheli muri Siriya aje mu Isiraheli rwari urugendo rw'ubwibone. Yari afite impapuro z'umwami ngo ashyire umwami wa Isiraheli ngo amufashe ku kibazo cy'uburwayi, yari azi ko ariho ikibazo kizakemukira.
nk'umusirikare mukuru hatagira n'umutekereza ko ngiye gutera nta burenganzira, yitwaza rwose ibyangombwa, yitwaza amaturo, yitwaza imyenda, yitwaza ibintu byinshi agira ngo biri bushingirweho. Ariko harimo n'akari k'iterabwoba ngo ubwo n'abatsinze ubushize ne babona ngarutse ibyo uvuga barabyemeye. Umwami atari ko sinjukiza, ntabwo ndi Imana, ibyo birakureba, nta kindi kigore ni amahane. Iyo nkuru igira kurera isambwe ati Mwohereze mwohereze singiri buze kumureba. umuntu arizanye kandi yaragutsinze, none mwigijeyo nk'aho nta mana mwise, nimwe mwatsinzwe n'abise banyazwe si Imana. Yesu iracyaha imubwira aze hano, aramwohereza. Agezeyo Yesu arasohotse ngo wenda ndati ariko hano hari cyane n'agasuzuguro, ntabwo asohotse ngo tunavugane amenye icyubahiro cyanjye amenye aho bavugana. Yewe anashaka imiti ayivuga utendura yisige cyangwa amenye iyo ntwaro, nuko yabyumvaga. Cyangwa anarenzanyije mu biziba kuko amazi muri Israel ni mabi, uyu Yego munsi ni mabi, n'ubu ndi musasa nabi. none ngo nimanuke mu gishanga njye kwiyuhagira karindwi. Abantu iyo babatizwa baba bafite imyiteguro myinshi n'ababaherekeza, ntawamuherekeje kuko nawe wari umufashe kurwana. Arazana ati amazi iwacu niyo meza, atari kwitonde bakwemeye kurwaye ukagabanya amahane. Icyo wakoze ngo ukizwe ni ikihe? Ihangane umanuke karindwi, si kenshi nabyo bigerageza uko agerageje ibindi. Barasobanura burya ni mwuka wera ufasha umunyabyaha kugira ngo atadibagana akagwa utabyuka. Noneho aramanuka arabigerageza arabikora, biratubwira ngo umubiri we uhinduka mu ruhinja, mwumva kwizera gufatanyije n'imirimo. Iyo mirimo rero ntabwo ari agakiza, ahubwo ni igihamya cy'uko twakijijwe. Aho agakiza kari impinduka zibaho. Abantu rero badukurikiye bumve neza yuko ubutumwa bwiza buhindura umutima, kandi kubwiriza ubutumwa butari ubwo inyandiko zacu ziravuga ngo ni ugutera inkingi Babuloni. Ntabwo dukwiye gutera Babuloni inkingi dufite ubutumwa bwiza bwinjira mu mutima n'umusokoro bugahindura umunyabyaha. Ubwo butumwa bwiza iyo bwizewe burarema. Burema iki? Burema amahoro aho atari ari, burema kunesha icyaha, bwinjiranamo na Mwuka Wera, umuntu akaba icyaremwe gishya. Nubwo ataburanira kwizera kwe, imibereho ye irabihagije. Birahagije. Amen. Rero ndatekereza dukwiye kubyumva neza, ariko abantu babanze bapfe, banze bapfe kuko wapfuye niwe utsindishijwe ibyaha. Abantu batagenda ngo rwose turashima Imana, ariko dukwiye gushima Imana, ariko dukwiye gushima Imana Cyane. icyo yakoze n'igitangaza. Ariko nimba tuyishimye rero koko imibereho yacu y'imbere nayo irashimye. Ufite ibibazo n'umuntu ntabwo ushaka kumwegera, urabizi ko abantu bari mu matano barambuye amafaranga barayazimiza birarangira, nimero barayahinduye ngo batabahamagara. Abantu baracyafite uburyarya barabeshyana, ariko ngo abantu b'Imana, Imana yabanye natwe muri uyu munsi. Abitabana nabo n'abantu abatatanye niba ari, ariko yabanye natwe kugira ngo itumenyeshe ikibazo dufite tuyihungire. Nitumara kuyihungiraho, twamaze kumenya ubunyacyaha bwacu, kurya byatunaniye, kwambara tutaberewe, kujya mu bandi twatangiye kugira ngo bari budusomemo ibyaha, kandi tutakibikora twigengesera, amasengesho yashize, Imana ikubwire ngo erega humura, reba Kaluvari. Umunyabyaha akwiye guhishurwa Kristo akamenya ko ari umukiza wamanitswe ku musaraba azize ibyaha byabuze, kandi uwabambwe yabambiwe wowe kuko utari kubyikorera. Murebeho arambuye ibiganza birimo izina ryawe, kandi imisumari yayitewe nta cyaha yakoze ari ukugira ngo umunyabyaha nkanjye twongere tugarurwemo ishusho y'Imana. Reka rero biremerwe muri kandi ubigire ibyawe byo kubishyira hamwe, noneho bitugeze aho Imana ishaka ko tuba. Yesu atagarutse vuba nk'uko tubishaka, uretse ko hatindwa watanze igihe, nta kibazo tuzadufite. Kubana n'Imana ubwabyo birahagije, umuntu aba anyuzwe. Kujya mu ijuru ni ubuntu bugeretse ku bundi. Mbyifurije abakurikiye aya materaniro, kandi ngo njye nabo tumenye ko ari urugendo rw'umutima rufite aho rutangirira rukagira aho rusoreza. Utabyumvise akaba aje nonaha, cyangwa se akaba yagize impamvu zishoboka, abantu baracyashobora no kuganira no ku matelefoni na nyuma y'iteraniro. Icyo Imana ishaka
nuko umunyabyaha amenya ko ari uwiyunze nawe, kandi yujuje icyo ubutabera n'itegeko byasabaga. Ubu ari iburyo bw'Imana dusabira, ntabwo Bibiliya itubwira ko isengesho rya Yesu ritumvirwa, ahubwo reka tumuhe dosiye yacu uko yakabaye y'ubunyacyaha, yewe no kutizera tubisabe tubyihane, maze duce bugufi atsindishije ubugingo bwacu mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe mukurikiye, murabona yuko nk'uko twatangiye tubibona, kwizera n'imirimo dusoje tubonye yuko ntisanga n'ingoyi, ariko abanza kwizera, kandi kwizera kugira umumaro wapfuye. Ubwo rero Imana idufashe, ijambo ry'Imana rivuga yuko ijambo ry'Imana ni inkota irica kandi ikanakiza, kandi Imana iyo iteye umuntu uruguma iranarwomora. Ubwo rero Imana idufashe cyane kugira ngo iyo mibereho yajya kwitangira no gupfa ibi yacu kujya kuzuka nako kubeho, izina rya Yesu. Tutafatisa imasa biri umugisha bakurikiye, asiga izindi gahunda zigakomeza. Reka dushime Imana. Data wa twese, Mana yacu, Mana nziza, turiho kuko wabishatse, turi umutungo wawe mu buryo bubiri, abo waremye ukabacungura. Tugushimiye ko tugihumeka, kandi abahumeka nabo bashima Imana. Komeza umurimo watangiye muri twe, tuvanemo urujijo, ucishwa bugufi bigaragare mu mitima yacu, itambuka ikaruvari ikizamura ibendera ryo gutsinda muri twe, aha Satani habure nk'uko habuze mu ijuru. Ubuntu bw'Imana bugwire muri twe, kandi abakurikiye amateraniro bose, ubwoko bwawe buri hose. Turasaba cyane ngo kuvugururwa gukomotse ku mwuka wera kugaragare mu bana bawe. Ubwoko bwawe dufashe igihe mu ntambara, utsindishije ubugingo bwacu, two gutinda kubyenda kuba dutinde kubanesheje. Amaraso ya Yesu atwezeho icyaha cyose, kandi kwizera kwacu ni kugwe mu nzira kutageze ku ntego y'icyo dufitiye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.